furam, vabi fi furam, vabi fi furam, nu suite și mo, cu conține să conivin. Inzira sawe sirakomeye Urimana itabeshya imana yumva gusenga Umwami mwiza w'amahoro Ishuti yanjye nizera Erega sinzu kubikora Inzira sawe sirakomeye Shimo kukonzinesa koni rindi rima Aribyo wambwiye ni mu cyumba ndimo gusenga Hari nibyo wambwiye kuva kera nyiri muto Byose urutonde ni rurerure Ari byo wambwiye ni mu cyumba ndimo gusenga Ari nibyo wambwiye kuva kera nyiri mutoya Ibyo byose nge narabyanditse urutonde ni rurerure Suyitishimo kukonzinesa koni rindi ririma Turakwemera urashoboye mana yanjye isi yose nawe utakwemera Turakwemera urashoboye mana yanjye Yose na utakwemera Urutonde rw'ibyo wambwiye Ukuri ni rurerure Ukuje tubikora Nanje genda mbififura Ndabififura Nkabififura Nkabififura nusu y'ibyishimo Suyitishimo kukonzinesa koni rindiririma Eni chozi, chozi mutezute imbabazi niyakana umuriza bohoro ya mutani Twinyage rubango Yesu kanzuru kwa urukundo zihinduye irya gafumba na rugaza amacumu Yesu cyuyikowe mu mpinga ya mugisi Urya rufuga numve yemera umukenyera kibamba ngwino ngwibwirira Chenera chivabu mtera ruyo Kani chuta wa itaru sinji zanga chogomba Mukina matibu gambazi Zambara kujira mumba mwende Kuma yunga guna mwende kajima Kwa mwende la jini ni mwende Zani mwende zani mwende mwende Changa mwende kwa mwende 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 Zini mwende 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 Gabriel, please!
Nu am văzut ceva de acolo, nu am văzut ceva de acolo.